Uyu mudugudu wa Mututu uherereye mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyanza wiganjemo amazu yo guturamo n'ibindi bikorwa remezo bikenerwa buri munsi. Wubatswe ku bufatanye n'inkeragutabara washyikirijwe abaturage batishoboye. Iyo uganiriye na bamwe muri abaturage bakubwira ko batigeze inzu nziza babaho ndetse na bamwe ngo igihe kinini nicyo babaye mu bigonyi. Njye inzu nabagamo inzu nabagamo ntabwo nari bwaye mu nzu nk'iyi ngiyi, nabaga mu nzu y'ikigonyi y'ibikenyeri nabwo idafututse. Ariko ubu ngubu byo byaturenze cyane ku buryo byaturenze pe byaturenze. Urabona aya mazu ni ikitegerezo koko. Nzayigirira isuku, nishungira umutekano ku buryo nabazi n'uwayimpaye azayageraho bikamushimisha. Ntabwo nshaka kugira ngo izansubira nyuma cyangwa basange bangaye kandi nayibonye narababaye. Abaturage bavuga ko ari Imana yabakoreye igitangaza ngo kuko ntabyo biyumvishaga, ariho bahera bavuga ko bazazifata neza rwose hagira igisenyukaho bakita kugisubizaho. Bitandukanye n'uko hari bamwe mu bafashwa ariko bagahora bategereje ko akabazo gato kaba kuri izo nzu bahawe kagomba gukemurwa n'uwazibahaye. Gihe byarandenze buruko nabivuga ndavuga ni Imana n'igitangaza, ni kuko byose ni Imana ibikora. Gukorera mu Banyarwanda bafite ibitekerezo byo kubaka iki gihugu gihe bizashimisha cyane, ndushaho gukora neza kandi aya mazu n'ibindi bikorwa remezo byose biyakikije biyagize guhera ku mazi n'umuriro n'ibindi nzabifata neza mbiha agaciro nk'uko bifite. Ubu nubwo baduhaye amazu ntabwo tugiye kugaramamo ngo duceceke, icyo twabona kivuyeho twashakisha uburyo twagisubizaho ku maboko yacu ku mafaranga yacu. Abaturage bafashijwe biganjemo abatishoboye banafite ubumuga butandukanye. Uyu mubyeyi ufite ukuboko kumwe yemeza ko nyuma yo guhabwa iyi nzu azaheraho akizamura, nawe yemeza ko azafata neza iyi nzu koko. Nari mbayeho nabi ku buryo mbana n'ubumuga, nabaga ahantu ndetse inzu yari yatuguyeho, abagira neza baza kuduha akantu tuba tuyayemo zimaze kutugwaho kuko inzu yacu irishaje cyane kose nako tubayeho nabi. Bose ngiye kwiteza imbere tubiye mu bwigunge tugende kwibingi rwose nuko inzu ka tuzazifata neza cyane kandi tubane neza mu mahoro. Ubuyobozi bw'aka karere ka Nyanza habwemeza koko ko inzu yonyine itapfa gukura umuturage mu bukene cyane ko abafashijwe nk'utishoboye. Ariko kimwe n'izindi gahunda hazigenewe abatishoboye, aba ngo bagomba kubyitaho bikabazamura bakagira intego bakazigama bakava muri ubwo bukene. Ntazinda Erasme ni umuyobozi w'akarere ka Nyanza. Inzu yonyine ubwayo ntabwo yagukura mu bukene, ariko hari gahunda ziherekeje. Hari gahunda ya Girinka, hari gahunda za mituweli n'ubwizigame. Ibi byose ni gahunda zigomba gukorerwa muri uyu mudugudu kugira ngo zifashe abaturage kuva mu bukene, cyane cyane duhereye kuri aba ngaba baba bakiri mu bukene batishoboye. Izo gahunda zose rero zizaba ziri muri uyu mudugudu. Imesaje nabaha cyangwa ubutumwa nabaha ni ukuzitabira kandi bakagira intego koko yo kuvaho bari kugira ngo batere intambwe ijya imbere. Aya mazu yashyikirijwe aba baturage n'atanu ibizwi nka 4-in-1 zifite agaciro ka miliyoni zisaga 200 ziri kumwe n'ibindi bikorwa remezo bikenerwa buri munsi nk'amazi, amashanyarazi, imihanda, amarerero y'abana, ivuriro n'ibindi. Iyi ngo ni gahunda iteganyijwe mu bice bitandukanye by'aka karere, ariko mu buryo bwo kunoza imiturire abaturage ngo banakangurirwa gutura hamwe bakubaka muri ubu buryo maze ibikorwa remezo bikahabasanga. Fulgence Kizwera, Royal TV.